Sitani umutima wanjye nari narateye uturabyo twurukundo umunsi umwe haduka intambara iradusanza haba ubutayu zibihe mitagihe zihungaba ibyishimo jurwe juru ndakwingize ibyahise ndabyibuka ngashavura Radio Ubumwe uyu munsi turi kuwa gatandatu itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatanu mwaka wa 2021 tukaba tuje muri studio za Radio Ubumwe turi kumwe n'umutumirwa ariwe ambasaderi Jean-Marie Vianney Ndagijimana ambasaderi Jean-Marie Vianney Ndagijimana mwasuhuza abakunzi ba Radio Ubumwe n'abanyarwanda bose muri rusange nibyo urakoze kumpa ijambo ndagira ngo koko mbanze suhuze Abanyarwanda muri rusange nsuhuza bakurikira iki kiganiro by'umwihariko ntibagiwe nanone wowe François na bagenzi bawe bari muri studio badufasha kugira ngo ikiganiro kigende neza kandi gitambuke neza murakoze cyane murakoze cyane ambasaderi Jean-Marie Vianney Ndagijimana nkuko bisanzwe rero tukaba tuje muri studio za Radio Ubumwe muri kumwe na François Mutuyemungu hamwe na timu cyangwa ekipe y'abatekinisiye batuma aya majwi agera ku banyarwanda banyarwanda kazi tukaba tuje dufite ingingo ebyiri nifuje ko umutumirwa wacu yaza kutuganirizaho nkuko mubizi tukaba tunamushimira cyane kubera yuko ni inkunga ikomeye cyane atera Radio Ubumwe kubera ko igihe tumukeneye rwose adufasha kugira ngo turusheho gusobanukirwa n'ibiba bitambuka mukaba mubizi neza ko afite umuryango witwa ngo ibuka bose rengera bose ariko mino minsi nkaba nari nifuje ko twaza kuganira kuri iki kintu kubera yuko turimo kugenda tubona mu Rwanda hari abantu barimo kugenda bagumya guheranwa n'agahinda gakomeye batatinyutse kuvuga mu myaka 2027 aho hari abantu batagize amahirwe yo kuba baririra babo batagize amahirwe yo kuba bashingura babo nubwo wabuzi aho baba hambye ukabutemere kuba wagira icyo ubibazaho kwarabibonye mu iki cyumweru ubwo hari umwana ntagari n'umwana n'umugabo kuko afite umugore n'abana babiri no mugabo w'imyaka 29 ubwo yari mataka atabaza amaganya ari menshi cyane avuga ati ngewe murambwira iby'ubumwe n'ubwiyunge gute ati umuntu yabamora iki yambwira iby'ubumwe n'ubwiyunge gute ngo ninjye gusaba imbabazi ngewe abanyiciye ntabazi ntashobora no kubabaza aho bajugunye papa wanjye ubwo inkotanyi zamuvanaga aho hariya ibyumba uyu shakajibe yaravuga ati ibyumba nta jenoside yahabaye ahubwo abasirikare ba FPR nibo bagendaga bica abantu ati baraje bafata papa baramutwara barangije babwira mama ngo namusezere barangije bajya kumwica ntabwo tuzi aho bamushyize icyo kaba ari ikibazo Gilbert Shyaka asangiye n'abandi bantu benshi cyane nk'uko tubizi
hari ibyumba mu mujyi cyane cyane inkotanyi zahisha abantu benshi cyane batajya bavugwa kugeza nubwo bamwe bateranyirijwe muri stade yuzuye bakagenda bakayirimarima abo bantu bose nta muntu uje bavugaho none tukavuga tuti ushobora kubaka ubumwe n'ubwiyunge gute mu gihugu kirimo abandi bantu ibihumbi amagana n'amagana badashobora kwibuka cyangwa kuririra ababo cyangwa ngo babashingure mu cyubahiro mu gihe baba banazi aho bagiye babajugunya mw'ibyo byobo muri bibiri mu bihumbi bibiri nabwiwe ko bari bari kwandika abantu babandika abantu bacitse ku icumu mama wanjye ngo yagiye aho bitaga ku kwa kosiye bamubwira ko batamwandika mbwira ko bari kwandika abantu ngo baturutse hanze ko niko mama yambwiye mama umbyara ubwo urumva 2005 nta hantu na hamwe twafashwaga nta naho twari twanditse mukuru wanjye atsinze ngo ajye muri secondaire ntago yigeze arihirirwa ariko ndashimira abaturage abantu bateranyije amafaranga muri karitsiye hari igicumbi barateranya umwana ajya ku ishuri none se mama wawe wavuze ko ari umucika cumu wavuze ko icyo gihe yahigwaga kuki ategereza nzego zireberera nyine abantu barokotse ku icumu rya genocide za FARG zayibuka ngo avuge ikibazo cye kugira ngo nabafashwe abashobora kubwira ko bamusubije ngo bambwiye ko ari kwandika abantu bavuye hanze ngo bari kwandika ni ukuvuga ngo kuva icyo gihe kuva muri 1994 kugeza ubu ngubu mama wawe nta hantu na hamwe afashwe nta hantu afashwa nayo nkuru nshaka gusobanura neza yenda ngo yisobanure ibyo ubwo urumva icyo gihe bamusubije gutyo nk'umuntu warupfu icya mbere umuryango wo kwa papa ikintu nabashije kumenya cy'ukuri bari abahutu icyo gihe ntabwo ndi kuvuga ubu icyo gihe bivuga ngo bakiva muri sosiyali muri icyo kigo umuryango wo kwa papa bose banze mama bamwangira iki ati abasirikare baje barakurinda batwara umugabo wawe batwara umwana wacu kuko ari umuhutu bajya kumwica wowe barakurinda ubwo ni umuryango wo kwa papa utoteza mama wawe yego icyo kintu ni ikintu mama yabanye nacyo namubaza ibyo bintu ni njye umwana muto nabimubaza akarira ntabitsubanura ibyo ni ibintu nagiye menya nkajya mutwara gahoro gahoro n'uvuga ngo abasirikare b'inkotanyi baje barinze mama wawe bamucungira umutekano kubera ko nyine yahigwaga ariko bamutwara umugabo bajya kumwica yego ubwo ntumbaze ngo babwiwe n'iki ko ari umuhutu ntumbaze ko babikurikiranye ntumbaze iki icyo namenye n'icyo none wowe ndabona rero iyi nkuru uri gushaka gutambutsa ndabona ari inkuru uri guterwa n'agahinda mu by'ukuri agahinda ufite na kuko papa wawe bamutwaye bakajya kumwica cyangwa na kuko mama wawe aho bayeho ababaye adafashwa kandi yaracitse ku icumu rya genocide ibyo bintu byose biri kumwe ni ukuvuga ngo umubano tungana byose biri kumwe ariko hari ikiba kiruta ikindi we ikintu tukababaza cyane kiza ku mwanya wa mbere ikindi kikaza ku mwanya wa kabiri ikintu kimbabaza ni mama kuko niwe ndeba kuko arimo arasaba nta n'uri gutuma wandikira perezida wa repubulika Paul Kagame kugira ngo ujye kumusaba iki ugeze imbere ya perezida Kagame ubunona ni iki wamusaba wanditse ibaruwa nugira amahirwe akakwemera ngo uzaze ni iki wumva uzamusaba ikintu cya mbere namusaba ni ugukurikirana akamenya abantu bose haba uruhande rwa mama haba uruhande rwa papa abantu b'umuryango wanjye aho bagiye kuko nicyo kintu numva cyanangiza ku bumwe n'ubwiyunge bavuga nimba barabugezeho njye ntawe ndabugeraho ntabwo nzi umuntu nzababarira sinzi uzanjya imbabazi sinzi n'uwo nzababarira bamurikira avuze ngo abahutu bose bake imbabazi none njye umubyeyi wanjye umwe ni umututsi undi ni umuhutu ubwo se nzasaba imbabazi nde nzazisaba gute se nabuze uza kuzinsaba nabuze n'uwo njya kuzisaba ubwo urumva bakurikiranye bakamenya papa aho yarengeye bakamenya n'abo bavandimwe be na mama we abandi bose aho bagiye ababishe bahagaragaza tukabakuraho tukabashyingura mu cyubahiro nkuko umuntu yashyinguye avuga ati hajya hariya ku itangazo ko bati ndiruhukije ndiyumva nishimye urumva nanjye icyo kintu cyambaho ikindi mama ni umukecuru w'imyaka 64 birambabaza kubona arira buri munsi iyo mubajije ibintu ati nawe atabasha kunsubiza birambabaza kuba yakaba yitwa umucikacumu nk'abandi bikambabaza kuba ubungubu baramwanditse mu byitwa VUP ubu ajya VUP ariko baba amafaranga babahemba se ku kwezi angahe simbizi nka 15 hari sinzi ariko mba baba amafaranga narabwira ubwira umucika cumu ujya gukora imihanda VUP bakora imihanda gukora imihanda twe nta modoka tugira mama akajya kubakorera imihanda you know icyo kintu wagitekereza ariko abagira ngo abone amafaranga yo gutunga yo kwitunga no gutunga baba yasigaranye ngaho nyine bihuze ukuntu umugabo wapfa none wagasigara ari umuntu ujya gukora umuhanda kugira ngo abeho kandi noneho hakaba hari abandi bacika cumu bahabwa amazu
ejo bundi barabasuye bahabwa amavuta bagahabwa imiciro bari gusurwa. Nuko abazwa nuko mama wawe atabona imfashanyo nk'ivigenerwa abandi bacekacu. Yego. Ikindi urumva nkeneye no kumenya aho nikarasa. Muri iki gihugu rwese azi uko abayeho akamenya na nibigwa ibyo akavuga ati ngende ikimbayeho gutya bimeze gutya. Yego. Ubwo no nibyo bibazo urebye ariko ngarutse inyuma gato hari nibindi bintu biguma kunshengura. Mbese ibintu bavuga bya by'umwe n'ubwiyunge byandi umunyarwanda bira bintu nago barabivuga bakongera bakabyica bakabyica utigute niba bari kutwigisha ngo nkanje ku myaka yanjye ntago nari nzi ngo ubwoko ibintu by'amoko bimeze bite ariko urumva narabimenye ndanabicukumbura kubera iki kubera amagambo y'abayobozi bamwe na bamwe tubona bamuri cyakaza akavuga ngo abantu bose ngo basaba imbabazi ngaho muzamumbarize nabo ni video bampora iki nansubize njyewe mama ni umututsi kazi data yari umuhutu nzasaba imbabazi ndi kwavuze ngo abahutu bose basaba imbabazi noneho wavuze yuko papa wawe baramutwaye ntabwo kugeza umuza aho bamujyanye ariko wavuze ko abandi bagize umuryango wawe ari benshi si 40 wavuze none ntabwo mugenda mu nzego z'ubuyobozi hari banyumba 10 hari ba gitifu hari bameya ntaho mwigeze mubaza ngo mumenye aho abo bantu baba bari kugira ngo nyine bumva kwavuze ko mushaka ko banashyingurwa mu cyubahiro ariko ushyingura umuntu mu cyubahiro uzi n'ahantu aherereye ntabwo byibuze muzi ahantu baba baherereye wenda ni utavuga ariko wumvise bahavuga ko bahazi oya ntabwo bazantu bagiye nubwo nabo bajyanwe gutyo ntabwo bazi ngo biciwe aha kuvuga ngo abandi harabo nzi bavuga ahantu bari eh ariko harabutaza hari ariko abandi harabo ntazaho bari wumva nka papa wo bamutwaye naho hazi kuba mushyize mu modoka bamutwara ariko se impamvu nge ngaruri byanje kuki bagaragaza ko habaye ubumwe n'ubwiyunge bakagaragaza ko abana babafashije bakagaragaza ko abana babafashije noneho twe tutafashijwe ubuge ubumwe n'ubwiyunge ntabwo ubuge burangiraho ntabwo ndi guhakanya leta ko butabaye kunge ntabwo burangiraho kuko ntabwo uzuwo wiyunga nawe wari ntabwo nzo niyunga nawe nta nubwo nzi uwanyiciye nta nubwo nzi uruhande nimo nimba ababyeyi banjye badahuje ubwoko urumva ni ikibazo nta nubwo basobanuye ati mwitware gutya mwitwaye neza ndakora urumva mu myaka 27 nta muntu wamfashije urumva afite 29 nta muntu n'umwe muri iki gihugu wamfashije ibyo nakoze byose nize amashuri 6 abanza ubu mfite kategori mfite umugore n'abana 2 urumva ntabwo mbayeho nabi naragerageje nta kintu nasabye igihugu ariko kugeza ubu hari n'icyo nkisaba kuko ubu mfite sharije yo kwita ku bantu 12 bo mu muryango wacu kandi nta nakazi mfite noneho no kubera kubitekereza cyane tugera mu kwa 4 bikanganza ukukeri we biganza cyane kandi wambwiye ko niwe muto iwanyu kandi abandi bana barahari kukeri wowe wabyinjiyemo cyane kandi ari we mwana muto ni nanjye wabayeho nabi nje muto ni nanjye wabayeho nabi kubera ikeri wabayeho nabi kandi abandi mwari muri kumwe muvukana urumva abana bakuru bari barize za serayi ntago bakeneye gukomeza gukurikira amashuri uretse njyewe n'uwo mukuru wanjye nkurikira abandi 3 bose ntago bigeze bakenera kwiga mbese hari ubuzima bari barimo icyo gihe kuko njyewe natangiye nagize imyaka 10 muri weekend njya gukora akazi k'ikiyede mfite imyaka 10 muri 2002 njya gukora akazi k'ikiyede kugira ngo mama wabashe kubaho kugira ngo mbashe no kwigurira ikaye nshimira n'abarimu bagiye bansupportinga bangurira amakaye niga muri primaire mfite imyaka 10 nakoraga ikiyede iniforme niganaga nkayimesa ku cyumweru nyijoro kuwa mbere nkajya ku ishuri kandi ntabwo nagiraga amanota mabi ariko navuye mu ishuri ubwo si uburezi kuri bose burihe iriya baruwa wandikiye perezida Kagame nayibonye urumva uzayimushyikiriza ryari uzabicisha mu zihe nzira icyo nzi kujyayo biragoye warabigerageje se waba waragiye bakagusubiza inyuma narabigerageje byagenze bite nabigerageje nagezeyo babandi babarinzi hari abambaza kujyahe hari baruwa nzanye ati yizane ndamubwira ko bambwiye ko yizana ukagira aho bakwakirira bakaguteraho na kashe ya resebusiyo bambwiye ati oya ni muri korona yizane cyangwa usubire hari muri korona kuko nyinshi ubwo rero impamvu yenda mushobora kumfasha igaca ku buryo bwa interinete yego nti mesaje nayo yamugeraho ntabwo icya mbere ni uko abimenya kandi n'abandi banyarwanda bagenzi banjye bafite n'umutima wo gufasha kuko kwarihanganye nta kintu nigeze nsaba igihugu ako nta nubwo nshimishijwe no gusaba
nk'umuntu w'umuhanzi wakoze indirimbo nziza zigisha n'abantu gukora akunda ababaye. None ngo nari nifuje kubaza umutumire wacu ambasaderi Jean Marie Vianney. None ambasaderi, ko mu muryango wanyu ibuka bose rengera bose, mbona ari ikibazo kibareba, ikibazo cy'uyu muhungu mvuga ko ari cyo ki asa nk'uhagarariye abandi bantu ibihumbi n'ibihumbi bafite ikibazo nk'icye, mubibona gute, mubivugaho iki bwana ambasaderi? Urakoze gutangirira ku ikibazo cy'uriya musore, kuko nanjye cyarambabaje cyane, uretse ko nari nsanzwe nkizi kandi nkabenzi n'ibibazo abameze nkawe benshi bahuriyeho, benshi ndetse n'abanyarwanda navuga ko ari nka 90% bahuriye kuri cya kibazo. Burya ntitukaye twibeshya, abantu baprofita y'iriya sisiteme ya FPR yo kwibuka ni bake cyane, ni bake uretse ko nabo bagiye babacamo ibice, ariko agahinduriya musore yagaragaje akababara afite umujinya afite no gutinyuka, kuko buriya amaze imyaka 27 yarihanganye, ariko bigaturika akagera aho avuga ati nibashaka banyice na mukuru wanjye baramufashe, data baramwishe, bene wabo na papa barabishe, aho kwa mama barabishe, kubera nyine nibongewe sigaye mvuga ko ni igice cy'abanyarwanda gikubitwa buri munsi ku matama yombi, gukubitwa inshyi ku matama yombi buri gihe, bakubitwa uruhande rumwe bavuga ngo ubaye nk'ugiye mu rundi nabo bakagukubita izindi nshyi, mbese bakaguterana. Ndashaka kuvuga akenshi ni abahutu n'abatutsi nibo bakunze gutera ibibazo muri iriya domaine yo kwibuka, arabasobanurire yakeka ukuntu twebwe tujya gushyiraho umuryango ubuka bose uko byagenze n'icyabiteye, nuko tutibonaga mu mihango yakorwaga na bamwe cyangwa abandi bose, ugasanga babigumisha ku ruhande rwabo, ariko cyane cyane abari ku ruhande rw'ingoma ya FPR. Ubwo rero nk'uko mwabyumviye, ubuhamya bw'uriya musore ni ubuhamya buteye kwibaza byinshi, ni ubuhamya bugaragaza nk'uko umuryango wacu ibuka bose rengera bose utahwemye kubivuga no kubigaragaza no kubyandikaho, bigaragaza ko mu Rwanda hari apartheid ikomeye cyane. Uriya musore Shyaka we ahera ku mpamvu z'uko avuka mu moko y'abahutu n'ay'abatutsi, akavuga ati ndavangurwa, mama yari umututsi kazi, umuryango we uricwa, kandi biragaragara ko nabwo avuga ko yishwe na FPR nkuko n'abariya bakarasira bahora babivuga, ati data we baramufasha baramujyana ntiyagaruka, yajyanywe na FPR, ni ukuvuga ko nawe yagiye nk'uko batwaraye abandi benshi muri kariya gace ka Byumba. Ariko rero ikiruhije ni ukugira ngo uriya mwana nawe hari aho agera agatinya kuvuga ntatobore. Mu Rwanda hari imvugo nshya yateye igaragaza nyine n'iryo vangura rikabije, hakabaho bagera ngo nta moko abaho, kugera ngo babivuge neza bakavuga ngo uriya ngo mama ngo yari mu bahigwaga, noneho data ntiyari mu bahigwaga, yahigwaga kuko yahizwe na FPR ikamutwara, iterwa n'uwo n'umugome nyine uguhe ukwiciye abawe. Burya nta munyarwanda utarahizwe n'interahamwe yahizwe n'inkotanyi cyangwa n'abari bafatanyije n'abo bombi. Iryo jambo ryo kuvuga n'abanyamakuru basigaye barikoresha kugira ngo badaca ku mategeko baba barahawe yo kutavuga amoko y'abahutu cyane cyane n'ay'abatwa, kuko ubwoko bw'abatutsi bwo bari oblige kuvuga, iyo bavuze ngo abatutsi bakoreye jenoside sinyihakanye ngiye ariko mvuga ko hari n'abahutu bishwe, njye nkabyita jenoside.
kuburyo nyine bisigaye bigoranye no kumva imvugo iri mu Rwanda. Kuvuga ngo bariya barahigwaga umwana babyaye n'ababyeyi babiri papa na mama bombi baricwa babo na papa we yarishwe, ariko akageraho bije kuvuga ngo data ntabwo yari mu bahigwaga kandi baramwishe bakamutwara akazimira. Kiriya ni ikintu gikomeye cyane kigaragaza nyine iryo vangura ibirangura ryerekeranye no kubahiriza bw'ubuzima bwa muntu n'ubundi burenganzira kujyana nabwo, kugeza aho abantu batinya kuvuga ko kanaka yahigwaga, ko kanaka ubwoko bwe bwari ubu n'ubu. Nawe hari aho yageze aravuga ngo data ngo icyo gihe ngo yari mu bwoko bw'abahutu ariko ubu ntabwo akibufite ubwo bwoko. Ni ikintu gikomeye cyane. Ubwo rero icyo nari nshatse kuvuga ni uko icya mbere twakumvikanaho ni uko amoko ariho, kuvuga ko uri umuhutu, kuvuga ko uri umututsi, kuvuga ko uri umutwa, nta pfunwe, nta kibi kirimo rwose, ntacyo byaba bigombye gutwara. Ni nk'uko umanutse ukajya hariya muri za Rusizi abantu babyibuka hava benshi usanga ari abashi, abandi ari abavu, abandi ari abarega, abandi ari mu yandi moko yaho. Wahaca ku Gisenyi ugeze hakurya ukahasanga abahunde, ukahasanga abanande, abarimo banande, ukahasanga n'abandi. Wajya Uganda n'amoko arahari, ahantu hari amoko ntabwo aricyo gitera ko abantu bamarana. Igituma bamarana ni imiyoborere mibi y'ubutegetsi bushyamiranya amoko. Icya mbere rero nari mpereyeho ni uko babeshya Abanyarwanda ko nta moko agiriho kandi bayakoresha buri munsi. Icya kabiri ni uko babikoresha mu nyungu z'ishyaka ryabo, bagerageza gukora ibishoboka byose kugira ngo bace Abanyarwanda mu bice, babateranye, bababuze kumvikana. Biriya bakora ntabwo ari mu nyungu z'Abatutsi mu by'ukuri. Kuvuga ngo Abatutsi nibo bafite uburenganzira bwo kwibuka, nibo bashobora kubona imfashanyo za FARG cyangwa izindi zose cyavega n'iki. Yego koko hari ababiprofitamo bakabona izo mfashanyo, ariko ikintu kibi kivamo ni uko bitera umujinya n'ipfunwe bagenzi babo bana cyangwa abantu bakuze bafashwa. Naganiriye maze kubona cya kiganiro, hari umusore twaganiriye nawe uri mbese umuntu yavuga ko ari mu itsinda ry'abashyaka Gilbert, nawe wabyawe n'ababyeyi badahuje ubwoko, ambwira uko byamugendekeye, ambwira ukuntu yajyaga ku ishuri agahurirayo na bagenzi be bafashwa na FARG, bafite amakaye, bafite amakaramu, bafite byose, we ndetse bakajya banyuzamo bakamwirukana kubera ko atabashije kwishyura Minerval. Kuryambi ati nakuze mfite urwango rukomeye cyane ku Batutsi. Abo ngabo bafashwaga ngenda fashwa nibo naturaga urwango. Atariko aho maze kwinjirira muri buka bose mukajya musobanura ko abahemuka atari abafashwa, ko ari abaca Abanyarwanda mwo ibice cyane cyane urubyiruko, barambwira ati nageze aho ndabyumva, ahubwo nkibaza igituma abagenzi bacu nabo abo bafashwa batageraho ngo bose bahinduke ba Kizito babyange banje gukomeza ku gushyamiranwa n'abandi Banyarwanda badahembwa nako batabe, ntabwo ari ukubihemberwa ariko barabifashiriza, wagira ngo ni ibihembo koko. Uhemba umuntu ngo ni umucika ku icumu, kare baba bazi ko n'uwo mwana wundi nawe uko musore twaganiriye nawe ameze nka shyaka, nawe miryango ye bamwe bishwe n'abahutu abandi bishwe n'abatutsi bo muri FPR. Ubwo rero ugasanga ari ikibazo gikomeye cyane. Ikindi nabonye abantu bamwe bakomeje kwibazaho, baribaza batese ubundi ingoma ya FPR ibwirwa n'icyo abahutu n'abatutsi kandi amoko yarayaciye, ibwirwa n'iki abo iha imfashanyo muri FARG, ibwirwa n'iki abo abiha uburenganzira bwo kwibuka
n'abatafite uburenganzira bwo kwibuka. Ese ni isura yabo, ese hari ahantu byaba byanditse wenda tutazi? Aho ngaho ndagira ngo mbwire abanyarwanda batabizi cyane cyane urubyiruko ko twebwe muribuka bose twakoze ubushakashatsi. Twakoze ubushakashatsi mbere y'uko dusohora inkuru za yo mu kwezi kwa kane ku itariki ya 27 y'ukwa kane 2019. Tuvuga tuti reka dusohore inkuruza yo gusaba ko ivanguramoko ricika aho rikoreshwa hose. Mu bushakashatsi rero twakoze duciye ku bana bo mu Rwanda bari bari muri bafashwaga na FARG, bari muri AERG, abari mu yindi miryango nkayibuka, tuza kumenya ko kugira ngo leta na FPR na CNRG bamenye umututsi cyane cyane mu rubyiruko, kuko nta ndi kubivuga ntabwo ari ukuzana ikibazo cy'amoko, ndavuga ibiriho. Baragiye bashyiraho sisiteme digitale, ni ukuvuga ko nyuma ya jenoside bakoze ikintu kimeze nka resansoma mbese y'abacitse ku icumu, ni ukuvuga abatutsi bari mu Rwanda bacitse ku icumu, abakuru n'abato bakurikije tranche d'age. Noneho bigeze mu byerekeye gufasha abanyeshuri bakuzurisha abana impapuro ziriho kategori z'ibibazo nyinshi, ariko icyangwa ni uko bavuga bazi ko uwo muryango usabira umwana imfashanyo akavuga ati tugomba kuba sure ko ari abatutsi, ko nta bazabinjiramo ngo baze kubona imfashanyo nabo kandi bashobora kuba ari abo mu miryango yakoze ishyano, kuko bo bumva ko umuntu wese ari umwicanyi. Noneho muri uko kubandukura rero niho bashyizeho ikintu kimeze nka carte d'identité nshya, bakavuga bati muri identité ya kera harimo amoko, iy'ubu nta moko ariho, ariko mu by'ukuri babaye nk'abashyiraho carte d'identité nshya, icyangombwa nyine kirangamuntu bahita baboneraho ubwoko bw'umuntu, nicyo bise pin code. Iyo pin code irakoreshwa, ushaka kumenya neza uko ikora azajye kuri site ya FARG arebe, kuko buri mwaka bakora ikintu kimeze nka appel d'offre. Ikintu kimeze nka appel d'offre ni ukuvuga ko bararangisha bakavuga bati abana bakeneye gufashwa uyu mwaka w'amashuri 2020 abo bose basabwe kuzuza impapuro formulaire. Muri iyo formulaire rero niho hari hagaragaza icyo kintu cya identification. Ugomba kwandika pin code yawe kugira ngo babanze bamenye koko ko ari wowe, ko nta wundi winjiyemo atari umucikacumu w'umututsi. Bavuga ko ari abacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi, ariko cyangwa bavugaga abacikacumu b'abatutsi. Ni ukuvuga rero ko iyo pin code bamaze kuyishyira muri sisiteme yabo bahita bamenya uburiwe, ku buryo nzi ko u Rwanda ibyo aribyo byose twese turabizi ni kimwe mu bihugu byo muri Afurika bifite interineti cyane. Ibyo ni umuntu yavuga ko ari byiza, ni byiza kuri leta kuko bifasha gukontorora, ariko ni byiza no ku baturage kuko bifasha kumenya ibibera hanze no kuba bagira communication n'abari mu mahanga. Hari ubwo leta ngira numva isa ni yicuza icyatumye igira yishyiraho. Ubwo rero iyo code pin bamwe barayifite abandi ntayo bafite, utayifite rero bamenya ko utari umuntu wacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi. Ubwo umuntu avuga ko bitaniye he na carte d'identité y'igipapuro yanditseho amoko, noneho amwe bakayasiba hagasigara ubwoko bwawe, ntaho bitaniye? Kuko mu Rwanda ubu ngubu ibintu bya computer birakomeye cyane,
nukubuga rero ko niyo byakomeye nyine ibintu bimeze nabi kugira ngo bazamenye uburi mu buru bwo kuntu ntabwo bakeneye ko uzaniranga muntu iranga muntu baba bayifite bapfa gusa kugusaba icyangombwa cyawe bigahita bisona bigaragaza ko uri umucika cumi cyangwa kutari we. Ikibazo rero nuko nabyo ni ikintu cyo gushuka abafashwa babeshya ko leta ari bibereyeho ko leta yazanywe no kubakiza no ku mese kubuza abashaka gukora jenoside. Umunsi umwe bakavuga bati ubwiyunge bwararangiye dufite 99% bwacyo bati si byo hari irangamutima hari amarangamutima ya jenoside igeza kuri 60% urumva ko ntaho nta nubwo babishoboka ntabwo wavuga ngo mwariyunze kuri 99% bwacyo ngo uvuge ngo irangamutima mu rubyiruko rigeze kuri 70%. Urumva rero ko kiriya kibazo uriya musore Shyaka Gilbert yatumye tumenya bamwe batari bazi cyagaragaje mu by'ukuri nature mbese ishusho nyayo ya regime ya FPR yubakiye ku ivangura moko n'ivangura nyinshi no mu bwoko ugasanga harimo andi mavangura uyu nguyu yakomotse aha undi yakomotse aha uyu ari muri mu buhe bwoko ni umwega ibyo byose birimo ariko iryo vangura maze kuvuga mu kanya n'iryo usanga ribangamiye benshi kuko riheza abo mu bwoko bw'abahutu abatwa bakababeshya ngo amateka nubwo yabasize ngo bazabagarura bazabasubiza ku mateka mashya babazamure ariko nabyo ntabwo byigeze bikorwa. Wenda wambaza ibindi bibazo kuri kayuriya musore ariko ibyo njyewe nabonye abantu bakomeje kujya bibaza cyangwa kiganira kibaza guhita n'ibyo ngibyo nabonye za ibiganiro hirya no hino bibaza bati buriya se babwirwa n'iki kuriya mwana atari umututsi bafite sisiteme yo kubimenya bafite nakungu ko atari umututsi sisiteme irahari ubundi umubonye mu maso dukurikije kriteri za kera wavuga uti uriya mwana n'umututsi ariko aho barabizi bazi ko atari we. Ikibazo rero hakiri ni iryo vangura ntabwo ari Gilbert gusa. Gilbert icyo yakoze ni uko yabishyize hanze kandi akabikorana ubwitonzi ikinyabupfura akavuga ati nzandikira umubyeyi perezida wacu niwe wenyine ushobora kunsubiza kandi yarabikoze ndakeka. Murakoze. Murakoze ambasaderi. Tukiri kuri iki kibazo cy'uno muhungu Shyaka Gilbert turabona ko ari ikibazo gikomeye cyane. Nongeye gusubira mu myaka yashize ndibuka umupasiteri umwe niba nibuka neza ni mu myaka 5 cyangwa 4 ishize umupasiteri witwa Rutayisire wigeze kuvuga akantu asa naho arimo gukebura abantu muri FPR cyangwa muri zayibuka na za ARG cyangwa SNRG ubwo yavuga ati uko mu rusyo agomba gukoma n'ingasire. Icyo gihe arimo atangurugira ati iyo mwishyurira abana bacika cumi gusa abana batutsi gusa bo bishyurira amashuri bakazamuka muri secondaire bakazamuka muri université bakabohereza hanze muri Amerika mu Burayi cyangwa za muri South Africa cyangwa mu Buhinde guca za masters cyangwa za PhD mugasiga abo bana b'abahutu inyuma bagiye kuba abayede bagize gute. Ati murimo muricira abo bantu kuko twebwe tuzapfa twamara gufata utwo twana tw'uduhutu murimo gusiga inyuma mutarimo kurihira amashuri tuzakura dufite uburakari bwinshi cyane mugafasha ubwoko umwe gusa mugasiga turiya twana tw'uduhutu tuzakurana umutima mubi ku buryo igihe twebwe tuzaba tutakiriho bariya abantu bazasigara bahanganye n'abariya bantu kubera ko bazaba bavuga bati mwebwe mwarafashijwe leta yariyo yafashijwe igice kimwe cy'imfubyi ariko izindi mfubyi kandi rwose zagizwe n'imfubyi n'iriya leta yari iriho kuko ntabwo ari ibanga barya abana bose twabonye nyuma y'intambara bari abo bose babatwara kwa bakabuga cyangwa batwara muri iwawa abenshi majority y'abarya n'abana
bagiye bagirwa impfubyi na FPR ubwo yari bandanyije ziriya ntambara n'ibindi byose bya FPR kene ingaruka zakurikiyeho nyuma harimo gufunga imiryango kwica imiryango yabo bakagenda asigara abana mu mihanda n'iki rutayisira akaba yaragiye kubakavuga ati mwakagombye gutangira gutekereza gukoma n'ingasira ati kuko murakomuruza icyo rwonyine mwishyurira utwana tw'udututsi utw'udutu mudusiga inyuma ati tuzakubana umutima mubi ati kandi igihe bazabahanganye twebwe tuzaba twarashaje iki kintu ambasaderi pasiteri Rutayisire yavuga yakomojeho urabona atari zo ngaruka dutangiye kubona z'uno muhungu Shyaka Gilbert avuga ati nayo ibonaga udufaranga two kugura ikari uko nagiye kuba umuyede mfite imyaka 10 FPL yari yanyiciye papa mfite imyaka 10 nkajya kuba umuyede ibi bintu ko Rutayisire Rutayisire yakomojeho byatumye mbitekerezaho cyane ku iki kibazo cyashaka bagiye kuba umuyede afite imyaka 10 mu gihe abandi bana bo za FARG zabishyuriraga ariko uriya mwana we nta hantu agomba kujya kubaza kubera ko papa we yishwe n'inkotanyi ni kimwe na bariya ba by Mabre Karasira Karasira nawe buriya nta hantu agomba kujya gusaba imfashanyo kubera iki ntabwo yakwita umucika cumu kandi ari cumi na FPR icyo kintu mwagitubwiraho iki bwana ambasaderi ugize neza kwibutsa ibyo Pastor Rutayisire yavuze twe twabivuze kuva kera mu by'ukuri cyane cyane ko abenshi muri twe bari mu muryango byibuze umuryango ugitangira kuko ubu wayiyaguye urimo abantu bari muri za kategori hafi ya zose ariko tugitangira abenshi muri twe bari bameze nka Shyaka Gilbert n'abana bari baravutse mu moko yombi nabo bafite iryo pfungwa bafite nako kababaro bafite n'umujinya mwinshi ahubwo ubwo rero njyewe icyo navuga ni iki nuko ntabwo tubereyeho gukritika dutanga n'ibitekerezo tukavuga tuti yego biriho hari ivangura koko ariko iryo vangura ikwiye guhagarara hari ubwo nyavuga nkatekereza se Perezida Kagame wirirwa ntuka mu ruhame wirirwa ntuka imbere y'abashefu d'etat mu manama mpuzamahanga za buje n'ahandi nagira Imana akajya atega amatwi ibyo mubwira mugireho inama niba akunda abanyarwanda agakunda u Rwanda ibintu duhora tubivuga tubwira ubutegetsi buri mu gihugu tukabivuga tubwira bagenzi bacu dukorana mu mahanga baba muri societe civile cyangwa mu mashyaka ya politike nkaba kandi mbwira n'umuryango mpuzamahanga by'umwihariko tugarutse rero kuri leta twe twifuza rwose ku kiriya kintu cyo kwibuka no gufasha inzirakarengane kirangira kikava mu nzira abanyarwanda bose bagafatwa kimwe amategeko igihugu nicyo asaba itegeko nshinga rya Repubulika nicyo ryemeza nta munyarwanda urutundi nta muntu urutundi ni nacyo Kizito yazize kubera ko yabihamije akabiririmba mu ijwi ryiza no mu magambo meza wenda y'ubuhanzi twe tudafite ni ikintu gikomeye cyane buriya ingoma ya FPR kuva muri 1994 yego na mbere yarabikoze ariko twavuga tuti yari mu ntambara kurambika za mine zigaturikana abahisi cyangwa zigaturikana abasirikare b'u Rwanda barwanaga nabo umuntu yavuga ati hari igihe cy'intambara ariko nyuma y'intambara ntabwo byahagaze bakomeje kugenda bakwirakwiza za bombe na za mine hose mu gihugu nta gace ku butaka bw'u Rwanda katariho mine zizaturikana abanyarwanda mu myaka izaza nibyo twise mu mpuruza yacu twabyise bombe à retardement nyinshi zinyanyagiye mu gihugu uzarebe intambara irangiye mu bihugu byamenye intambara cyane byabayemo intambara nafata nka Angola ngafata za San Salvador ngafata ibihugu byose byabayemo intambara icya mbere bakora intambara irangiye ni ugushakisha ahantu hari za mine ziriya mbarutso ziturika za bombe zigenda zitakara hirya no hino cyangwa bahabika kugira ngo igihe kigera bazakande ziturikane benshi twe twavuze ko kiriya kibazo kivangura amoko ni imwe muri za bombe zikomeye zizashibukana ni umutego uzashibukana abanyarwanda kandi ntabwo uzashibukana
abo bakeka aho bibwira ko bari guhaza privilege bashobora kuba ba victime babyo ni ikintu bagomba kwitondera bakabirangiza abababaye barababaye abababaye barababaye abahejwe barahejwe muri politiki biragaragara ko burya inzika irangira vuba bariya waheje bariya wafashe nabo ukabafata nk'abana babaja iyo ucite kuko uti birahindutse kuvuye munsi umunyarwanda wese afite uburenganzira bwo kwibuka abakunda bihishwe bazira karengane ega n'uwapfuye atazira karengane nyirawe ntabwo agomba kumwanga afite uburenganzira bwo kumwibuka nawe afite uburenganzira bwo kumwibuka keretse niba yarafatanyije nawe gukora amarorerwe kwica abantu kigera bihanirwa ariko mbe ntizizaturikane abana twabyaye kandi koko nkuko Pasteur Rutayisire yabivuze ntawuzi abizo bombe zizaturikana umuyobozi agirwa no kureba kure umuyobozi agirwa no kureba kure bombe rero ivangura moko izaturikana twebwe n'abana twabyaye abazaze ejo n'abazaze ejo bundi urwandu rushobora kongera rugashya pe kubera umujinya kubera n'ishyari ishyari kandi rifite ishingiro kubera ipfumwe rya buri munsi ipfumwe rya buri munsi nicyo twe tuvuga tuti nimureke twe tutari mu gihugu abayeho wenda duhera twe tudafite umuntu duhagaze hejuru udutunze imbunda utubwira ngo nimwibuka murahanwa nimwibukira hamwe murahanwa nimwemera ko abanyarwanda bose bafite agaciro kamwe muricwa nk'uko bishe Kizito twebwe turi hanze nibura icyo kintu tugikore ntidukomeze kuba kwifata nk'abari ku ngoma ntidukomeze gukurikiza amahame ingoma ya FPR ishyira imbere yo kuvuga ko bamwe nubwo biciwe batagomba kubabara batagomba kugaragaza akababaro icyo kintu ntitukemera ngo aho tukumvikana ko ubuzima bw'abacu bose uko bishwe n'abagome ubwoko bw'izo nzirakarengane ubwo bwaba aribwo bwose ubwoko bw'abicanyi ubwo aribwo bwose twebwe tugafata inshingano tukavuga tuti turamutse tugeze mu Rwanda wenda twe abasaza ntituzaba tukiriho ariko hari urubyiruko rushaka gutaha rukagira uruhare mu buyobozi bw'igihugu urwo rubyiruko nge narusabira ko nabasaba ko bavuga bati yego hari ubwo wenda barenga ku nshingano nyazo bakavuga ngo wamoko on s'en fout bavuze bati amoko on s'en fout muri ibi n'ibi n'ibi igihe cyo kwibuka igihe cyo kurengera igihe cyo kuvugira abanyarwanda ntabwo tuzita ku moko ariko amoko ntabwo ari yatuma abantu barengana amoko arahari amoko arahari bakavuga bati turashaka kunga abanyarwanda kuri icyo kintu gitera intimba buri ya buri munsi reka noneho dusinye ko twese hamwe dusinye twemeranywe ko abanyarwanda twese tureshya dufite agaciro kamwe ko inzirakarengane zose aho zaba zikomoka hose mu moko zaba zikomokamo yose tugomba kuziha agaciro kamwe tukazibuka kimwe yewe n'ubwicanyi zakorewe tukabushakira izina rituma bamwe badahora mu ipfumwe kuko nta crime contre l'humanité nziza ibaho umuntu uko yakoreye bariya cyangwa bariya nta genocide nziza cyangwa mbi nta ibyo abantu bakabyemera ngo burya byagabanya iki kintu gihoraho cyo gutuma abantu bareba nawe umuvuga ati none yavuga genocide none yavuga iki icyo kintu kikaba mu nzira ibyo twakora nyuma tukabikora ikenge twa kandi ntabwo bigoye n'ukuri ntabwo bigoye dupfa kumenya kwishyira mu mwanya wundi ukavuga uti ese bari abana b'abatutsi biciwe imiryango bakaba basigaye ku isi bonyine kuvuga ko bakoreye genocide ikibi kirimo ni iki ariko ukanareba hirya ukavuga uti none se Gilbert Shyaka Karasira
n'abandi benshi bo mu bwoko bw'abahutu abo ngabo bombi wenda bafite kategori yabo nabo ko biciwe imiryango ikarimbuka ku kibo tutabahe ubwo bwicanyi tutabahe izina kugira ngo nabo bahumeke ntabwo genocide bayirya ariko bakeneye ko haba egalite no mu nyito z'ibyaha hakaba egalite izangingo ya 15 ya 16 zitiye ku nshinga no muri iyo domene zigakurikizwa nicyo abantu bakeneye nkeka ko bikurikijwe twe turi hanze tukemwa kuri niyo aricyo cyonyine twaba twumvikanyeho tukagisinyira ko nta munyarwanda ugomba gushyirwa imbere undi mushyirwa inyuma kuko nicyo bivuze mu byukuri twatangira gukorana mu cyizere gikomeye noneho ibisigaye tukabyubaka twemye nta ukomeza gukeka ko we bamufata nk'aho ari umuntu w'igice twese turi abantu buzuye umuntu n'inkundi twe muri buka bose tukongeraho ko tuvasa abanyarwanda twese tuvasa nous avons le même sang nta maraso meza kurusha ndi kandi twe tubivuga mu buryo bwubaka ntabwo tubivuga tugira ngo bamwe twongera akababaro kabo cyangwa oya ni ukugira ngo ahubwo tubabarire hamwe uyu munsi nabonye ikiganiro cyiza cyakozwe n'urubyiruko rwo mu muryango witwa Jambo biradushimisha tubona imiryango nka Jambo urubyiruko ruzi ubwenge kandi rureba kure basubira mu mahame yayibuka bose nk'uko twayatangiye hashize imyaka myinshi tukabona basa n'ababisubiramo mu buryo bwubaka biradushimisha cyane kuko dusanga tutarataye igihe cyacu kwibuka bose ntabwo ari twe twahimbye ayo magambo ariko twarabivuze tubisubiramo inshuro igihumbi bingahe ku bigo byageze aho bihinduka naho mara ku bantu benshi icyo twifuza rero ni uko abanyarwanda twese twayimenyera tukumva ko kwibuka bose atari ugupfobya jenoside ya bamwe nicyo kizatuma ndakeka imitima yiyunga tukabanza kwiyunga ku mitima no mu mitwe yacu ibindi biza buhoro buhoro kwiyunga ntabwo ari uguhoberana ntabwo ukeneye guhoberana icyo dukeneye ni ukwiyunga mu burenganzira bwacu tukaba duhuje uburenganzira twese tukaba duhuje ahazaza ejo bamwe ntibafatwe nk'abana babaje ngo babasubize inyuma igihe abandi bari gutera intambwe ndende nibyo dushaka nta kindi murakoze cyane ambasaderi iki ni ikibazo gikomeye cyane hari ibintu dusigaye twibaza bikadutera impungenge cyane ko igice kimwe cy'abanyarwanda bitigeze bibona icyomoro nkeka ko ni ibintu bibabaje cyane nkaba mvuga ngo mu bintu iriya leta ya Kigali yeshuwemo nabyo birimo cyane cyane ko iyo bajyaga gusaba n'izo mfashanyo hanze bagendaga bitwaje imfubyi zose muri rusange ariko bajya gutanga izo mfashanyo cyangwa ubufasha hakabaho ya triage hakabaho cya kintu cyo kugenda batoranya bagakora selection kuko turabizi neza ko akenshi na kenshi cyane cyane bagitangira gufasha kuri side cyangwa ku gice cy'abatutsi abana bose bararehirwaga turabizi bari abana bategetsi bose barishyuriye amashuri bagiye babohereza kwiga i Burayi byo turabizi ariko hari igice bibagiwe kandi nabo bari imfubyi zakagombye kuba zarafashijwe kubera ko tubizi ko inyuma y'intambara u Rwanda rwabonye amafaranga menshi cyane amamiliyari n'amamiliyari y'amadolari y'amanyamerika kugira ngo u Rwanda rushobore kwivana mu kibazo ariko haza ikintu cyo kujya gufasha bakabanza kureba igice uherereyemo byumvikana abajya bavuga ngo amoko ntabaho twize kuri radiyo y'ubumwe tubivuga uko biri njye nibyo tuba tuvuga tuti amoko ntabwo ari cyo kibazo u Rwanda rufite n'uzaba waba umututsi ugomba kuba proud y'uko uri umututsi
waba uri umuhutu ukaba proud yuko uri umuhutu, waba uri umutwa ukaba proud yuko uri umutwa. Ariko icyo kintu cyo kugira ngo bumve ko leta ya Kigali zakoresha abantu nka babampuriki nabo bazivamo ngo bagiye gusabira imbabazi abahutu bapfukame bagende bari abateruzi b'ibibindi, ibyo ntabwo ari umuco mwiza, kubera yuko turabiza uko bizagenda kose. Turimo ikinyejana cya 2021 nta bwoko bwagombye kujya hejuru y'ubundi, aho bamwe bumva ko aba ari intyoza abandi bakabashyira muri cya gitebo cyuko bazaba barahunga bameze nk'abacakara. Cyane cyane ko Kagame yigeze kubisaba abana hari ibugesera muri secondaire, ubwo yavugaga ngo abana b'abahutu bagomba kuzajya bahora basaba imbabazi abana b'abatutsi ku byo basekuru na base bakoze. Niba mbyibuka neza, icyo gihe uwari uyoboye Ibuka ariwe Mucyo Jean de Dieu kuri radio yaravuze ati president ibintu yavuze rwose yibeshyemo gakeya, icyaha ni gatozi, ntabwo umwana yakagombye kuzira ibyo se cyangwa se se wabo yakoze. Ntihaciye kabiri bamwotsa igitutu ngo nabivuguruze. Inyuma y'igihe cyakurikiye mwabonye ko batubeshye ngo Jean de Dieu Mucyo ngo yamanutse muri escalier, ariko bajya kumushyingura ababonye umurambo babonye ko bari bamukubise inyundo mu mutwe w'inyuma, baramwishe mu byukuri. Abantu kwa baraketse ko ariyo komanteri yaba yarakoze avuga ati president hariya yarengereye kuvuga ngo abana b'abahutu bazajya basaba imbabazi abana b'abatutsi ku byo base na basekuru bakoze. Noneho ukibaza uti ko nta wigeze baza ibyagenze muri ibyabaye muri kirya cy'ingoma, cyane cyane ko tuzi nk'amateka ya nyirakuru bitaga Kanjogera, hari byinshi cyane biba byaravuzwe. Ziriya ntambara zose zabaye ku Rucunshu, iya none si genocide nuko batajya bayivuga, ariko navuga ngo nyirakuru wa Kagame yakoze genocide ku Rucunshu afatanyije n'abasaza be Kabaye na Ruhinya nkiko. Turabizi neza cyane ibibazo by'abanyarwanda, twagiye tugira ikibazo cy'uko abantu batajya bakunda kubivuga, ahubwo usanga abantu bandika amateka batangiriye ku byo bashaka kugeraho. Banyarwanda, banyarwanda kazi, inshuti za radio y'ubumwe, tukaba tugiye kujya ku ngingo ya kabiri, aho twabonye umukuru w'igihugu Paul Kagame ubwo yarari mu nama y'abakadaba FPR hariya Irusororo muri Gasabo. Abantu bazi iyo tuvuze Gasabo ni muri Kigali ngari, hari Irusororo abantu benshi barahazi, ni hafi ni Kabuga, niho ubu ngubu hubatse ingoro ya FPR. Twakurikiranye ririya jambo, ni ijambo ridasanzwe, twabonyemo ibintu byinshi cyane birimo amaganya, birimo ubwishongozi, ariko icyaje kuba cyatungura abantu nuko yongeye kwita abantu iseneni. Yagarutse ku mugani w'iseneni ngo zibafata bagashyira mu icupa ngo ariko zikaryana, ngo ariko zirengagiza ko ziri buze gukarangirwa mu ipanu imwe. Icyo kintu yagitinzeho cyane, nkaba nashatse kumenya impamvu yamuteye gukoresha uwo mugani, cyane cyane ko ajya kurangiza yavuze ngo urubyiruko ngo mwumve ibyo ndimo mbabwira uyu munsi, ntaho arimo kuraga ngo mwumve ibyo ndimo mbabwira uyu munsi ngo ntimuzategereze umuntu wundi uzaza kubibumvisha ngo mubyumve uyu munsi cyangwa mubireke, ngo ubwo mwazahitamo kubiseneni mukaryana ariko bazaba bakarangira hamwe. Kandi yaranagarutse no ku kindi kintu ati mureke mbabwire bampatse ibihugu cyangwa abo badukoresha, wabakorera neza ugakora ibyo bashaka n'ubundi birangira bagukaranze. Nkaba nibazaga ntabwo byaba biva ku iki gitutu Abanyamerika n'Abongereza bahoze ari inshuti ziwe nabo banamushyize no ku butegetsi, ariko mwino minsi tukaba tubibona yuko baje kubona ko yabihishemo akaba umuntu w'indyarya kuri bo. Murabizi ko abazungu rimwe na rimwe baragukoresha, ariko turabizi neza ko hari imyaka igera bakagusimbuza abandi icyo babikoreshaga iyo cyarangiye. Nigeze kubacira umugani nkunda numvise ahantu eh
ni inzige inzige hariya aba bantu nizo ziraribwa isenene mujamona nabantu bagongwa namamodoka yirukanye isenene ku muhanda kambukiranye muhanda atareba ni modoka ikubita abantu barazikunda cyane ziriya senene abantu bamaze kuzifata kazishyira mu container kugira ngo bafata bazishyira ahantu zitabacika ubundi aho zibazigana bazifashe bazishyira hehe bazishyira isafuriya bakazikaranga sibyo ariko burya zijya kugerayo ahandi bazifashe bazishyira ubwazo zamaranye ziba ziryana imwica aho undi kugura imwicaho ibaba ibyo ziba zirwana ariko umugani rero uvuga ngo zibagiwe ko ziza kujya mu isafuriya imwe bakazikaranga bakazirya reba rero ziraho zitegereje ko bari buzishyire mu isafuriya bakazikaranga bakazirya ariko zamaranye igihe zitaragerayo namwe rero abanyafurika natwe twese mureke kumera nk'isenene uriya ubategereje kuba karanga arabihorera mukabanza mukabe urumwe akabona mundi umwanzi we bakicana ariko umuntu yigaramiye hari abategereje ngo bakaranye nyine abantu batari bazima igihugu kitari kizima nuko kimera kigira abantu bameze nk'isenene baryana wo hanze akaza kuza akabakaranga akabarya bose na wa wundi hari n'abandi bakorana nabo muba serving izo interests zo hanze na hari ibindi rero bikorera ubwabo abo hanze batagomba kubwira ariko gihe n'abarokotse kera babwiza uko nshaka ko nagira ko bangira bateze rero tugomba kumenya rwose ngira ngo cyane cyane ibi byose mvuga ndabivuga ngira ngo abantu batoya bari hano abantu bato bari hano abantu bato bari hano tumaze kugwiza mu nzego z'ubuyobozi bwa RPF bw'igihugu cyacu muri rusange ntabwo numva ibintu byabategura kugira ngo mube abantu bazima kugira ngo muzatubere abayobozi b'igihugu cyacu igihe kiri imbere igihe twebwe tugenda dusaza tujye iruhande bitari ibi ngibi kubibabwira niba mwumva mukwiriye kubyumva ntimuzategereze ubibasubiriramo kwiye kubyumva ubu mubyumve mwihitiremo muhitemo icyo muzaba icyo mushaka kuba icyo mushaka ku ariko ubyumve banze wumve ugire imyumvire ihagije hanyuma uhitemo uvuga uti ariko ibi ngibi byose bavuga by'ikigenda ndashaka kwibera nka ya senene okay muhitamo kuba isenene it's your choice none Bwana Ambassadeur Jean Marie Vianney iri jambo ry'umukuru w'igihugu ryarimo amaganya menshi cyane n'ubundi butumwe bumwe na bumwe ubona yuko
haraba uhoze banyandikira bati ko wagira ngo arimo arasezera kuri FPR se cyangwa FPR hari ibyo irimo kwikanga yaba irimo isabwa muri iyi minsi twabonye ibintu byinshi ariko mu byukuri kuntu yashoje ijambo abwirubyiruko bwo mu FPR ngo bazahite ngo bumve ibyo ababwiye uyu munsi ngo ntibazategeze undi muntu uzaza kubibumvisha ngo cyangwa bahitemo kubisenene bazabakarangira hamwe iki kintu mwagisengeye gute ko iri jambo rikomeye ushatse kuryinjiramo mwabifashe mute bwana ambassadeur murakoze ngewe rya jambo rya president naribonye navuga ko naribonye amahushuka ariko narabitangiye kandi ndarirangiza nsanga bo cyukuri abantu bibwiraga ko Kagame hari aho yaba ari atagishoboye gukora akazi ke cyangwa se yarapfuye nabwo bagomba gukanguka ni ikintu kigaragaza ko mu gihe twe twari twimena umutwe ngo ari he we ari ibintu yararimo akora yararimo gushandika ibintu hirya no hino yararimo gushandika iriya raporo ku Bufaransa yararimo kohereza abantu hirya no hino kujya kugaragaza ububi bw'Ubufaransa yarimo agerageza kumvikana n'Abanyamerika kugira ngo biriya batangiye kwandika ku mihango yo kwibuka babihindure n'Abongereza yararimo akora akazi kenshi yararimo akurikirana ibyo dukorera hanze biragaragara ko ibyo twandika n'ibyo tuvuga Kagame yarimo yicariye ahantu hamwe na hamwe tutazi mu ndaki Kagame yarubwo ajya mu ndaki abantu bagacyaha ko hari icyo abaye kandi ari gukora akazi yararimo ategura iriya bitero bya Red Tabara n'ababayimayi bamwe na bamwe bakorana nabo muri za Minembwe yararimo gutegura biriya bitero bimaze iminsi bibera muri North Kivu n'ibindi byinshi turi cyo kurota tumenye ko Kagame hari ko sisiteme ikiri yose ko ntaho yagiye afungwa ashatse agafungura uwashatse akicwa ashatse none asigaye afungwa n'abajenerali yahinduye nk'ababoyi be bwacyo akabafungura bagakomeza akazi kabo cyangwa bakabaha izindi nshingano ntitukomeze kurangazwa n'abavuga ko Kagame yaba atagishoboye akazi ke uko yagakoraga kera niko agakora n'ubu agakoresha igitugu agakoresha amagambo nk'ariya agakoresha ubwicanyi aho yagiye arahari iya seremoni ngira icyo byanyeretse aracyafite akanyaro ko kubwira abanyarwanda se kasa n'ubishongoraho abwira abanyamahanga icyo ashatse avuga ko ibyo bazakora byose ibyo ari byo byose we ntacyo azahinduraho ibyo kuvuga rero ngo aragira inama abantu bo muri FPR kuko yabwiraga abo bita abakada ba FPR mu b'inzego zo hejuru kubabwira ko batagomba kwemera kuba amasenene nuko koko azi ko amayira atakiri yayandi hari ibintu byagiye bihinduka njye bisomo navanamo si amagambo yakoresheje abwira abo muri FPR ahubwo ni uriya mugani twebwe twifuza impinduka njye nicyo kinyeteza twe twawukoresha dute uriya mugani w'isenene ese twebwe aho ntituri amasenene Kagame ashobora kubakoresha tukaryana hagati yacu tukibagirwa ko agomba kuva mu nzira ubutegetsi bwe bugomba guhinduka hakajyaho ubutegetsi bwubahiriza amategeko yacu y'igihugu cyacu ubahe ikiremwa muntu bwubaha ubuzima bw'abanyarwanda bwubaha uburenganzira bwabo bwose njye niryo somo ririya iriya navuga se ko ari umugani ni umugani w'isenene ni umugani ukomeye tugomba gutega amatwi ahubwo natwe tukibaza tutese none twa amasenene avuga nubwo abwira abakada none natwe twaba turi amasenene niho njyewe nahagararira naho disikuri ya Kagame rwose icyo byanyeretse cya mbere ni uko Kagame yamaze iminota hafi 50 ahagaze agenda avuga biriya ntabwo ari ibintu byoroshye hari imyaka umuntu ageraho yamara nk'iminota 15 keretse niba barashyizemo itekinika bya ndi njye numva ngo bahindura za video
ariko nge nabonye yarakomeje kuvuga umwanya munini ajye bumoso ajye buryo bakamufirima neza akagaragara batera intambwe wenda ukabona mu mavi hasa nahatari ntawe akiri muto Kagame niko nabivuga kandi nange rero ngiye hari yabenda 50 nagaragaza ko ntangiye kunanirwa Kagame yamaze iminota irenga 50 ahagaze avuga mu ruhame hari ahandi rero yageze avuga icyongereza nyuma yaho azana kuyisabira imbabazi ariko biriya ni nyarureshwa Kagame yavuga amagambo hari aho agera akavuga icyongereza ashaka kubwira nyine abatazi ikinyarwanda Kagame aracyari wese ntibakababeshye Kagame arahari ingoma iracyakomeye igitugu ni cyose amayeri ni yose ahoganse cyo kwishongora biracyari byose muri icyo gihe abantu batuye ku mipaka mwarabibonye baricwa n'inzara nko muri Rusizi abantu bari mu bacuruzi abandi bose bafite ibikorwa bari baratangiye bari kwimukira muri Congo niba bimuka kugira ngo bajye gufata imyanya wenda ibizaza nyuma bazaye bahari uko tuzi ko hari plan yo kuzatera Congo niba bajyeyo kugira ngo babashe kudahomba bitubizi ibyo byose nuko abantu bimuka ubucuruzi bwarapfuye muri kariya karere icyangugu Gisenyi no ku mipaka yindi abanyarwanda bamerewe nabi cyane Kagame araho ntacyo yabaye FPR iracyakomeye icyo tuzi nanone ni uko nabo bafite ibyo batacyumvikanaho kuko uko byagenda kose mu muryango wabo muri kariya gatsiko ha u Rwanda nabo harimo abantu batekereza bakareba kure ikibazo ni uko nta bushobozi babifitiye nimuke ko mu mezi ashize abantu bajyaga bavuga ngo igice kinini cy'abagarde presidentielle ngo cyaratorotse ngo gitoroka n'imbunda zikomeye zose ukibaza uti barazitorokanye bazijyana hehe mu kihe gihugu mu Rwanda baturukana za katiyusha cyangwa amakano manini manini ukagenda ukihisha ntibamenye aho uri byose by'abagari biri muri propaganda ya Kigali kandi hari ubwo bafataga umuntu wabo w'umukoloneli ukunda kuvugana n'abantu benshi hanze akababeshya ati birakomeye kugera nyine ngo batwe intoxication n'ibintu bimaze iminsi biba batubeshya batubyinisha muzunga ntihagere rero abibeshya ngo Kagame ngo arananiwe nibyo koko hari aho yavugaga ukumva asa n'udafite umwuka mwinshi ariko niba yarahuye na corona nabyo byabisobanura ariko rero mu by'ukuri ntiducike intege ntiturekure dukomeze inkundura turimo yo guhindura ibintu mu gihugu cyacu ntiturekure ngo Kagame yarapfuye cyangwa ararwaye ni ukuturangaza biriya byose ni ukuturangaza ababikeka bashobora kuba bafite ukuri ariko twebwe ntabwo ari ibyo kamara yapfa yaba akiriho igihe sisiteme ye ikiriho yo guhonyora abanyarwanda no kubica no kubazimiza buri munsi tugomba gukomeza ibyo twiyemeje inshingano twihaye tukazikomeza kugeza igihe abanyarwanda bazagirira amahoro n'umutekano mu gihugu cyabo murakoze murakoze ambasaderi Jean Marie Vianney ariko tukiri aha hantu hari ikintu cyanteye kwibaza cyangwa nagize amatsiko yo kumenya icyo Kagame yarahugiyemo hari byinshi cyane batubwiye ariko ikintu naje kubona nuko yagaragaje ko rwose mw'uyu mwaka yamaze yaravuze yirwa kurikirana amaradiyo yacu yabigarutseho akakaba ntabwo nagenda ntagasurinyeho ntakagarutseho aho yavuze ati maze iminsi nkurikirana ku mbuga mu ma YouTube mu biki byose ati ikintu kimwe kimbabaza ati ntimuzongere kumvisha mwa bakadamwe ngo mwebwe mukora bucece ati mugomba kuvuga kuri YouTube hari ari intambara ikomeye bigaragara ko mu gihe yari yarabuze yabaga yibereye ku biganiro ahubwo nawe bavuga ati aya maradiyo bashyizeho iki uno munsi bwana ambasaderi kiriya kintu kibonye gute aho yasabye ati ntimuzongere kumvisha ngo mukora bucece ati nshaka kubabona murimo namwe muhangana ku mbuga nkoranyambaga byabindi itaga ngo
za YouTube ntayigo ngo ntadushobora kubuza gari ya moshi kugenda ntabwo aho yabona yuko izi YouTube cyangwa social media zirimo gutuma abanyarwanda bamenya cyagipindi cyangwa ya propaganda ya FPR abaturage batangiye gukubitira hakorotse cyangwa cyambu cya barafinda ati kubitira ikinyoma na propaganda za FPR mu kadeyi brasi mwari byumvishe mute ko yavuze ati ntimuzongere kumbeshya ngo mukora bucece ati nshaka kubona muri ku Karwanda muhanganye n'abari abantu social media Kagame utangiye gutinya social media yayaga avuga ngo ni za YouTube none akaba arimo asaba abanyamuryango wewe ngo nibasohoke baze duhangane ibintu mwabifashe mute nange cyo kora nabi nuko nabifashe nkuko nayo wabibonye ubundi mu myaka yashize umuntu yandika akantu gato kuri Twitter kuri Facebook hakaza intore igihumbi zikagutuka zikagusebya zikakushyiraho igitutu zikakubeshyira kugeza igihe uciki intege ukavuga utari kubona indi mubiki reka ndekeraho ubu rero hari ikintu cyahindutse gikomeye bishobora kuba biterwa n'impamvu nyinshi kuko bari abantu benshi n'abantu babihemberwa n'abantu b'abafunksiyoneri bahemberwa gukipinga abarwanya leta ni ukuvuga batavuga rumwe na leta y'u Rwanda gukipinga ni ukuvuga kubakipinga bizi kubarangaza bakagutuka bakavuga ibintu ukararukirirwa nta kindi wikoreye ubungubu rero byarahindutse ahubwo nitwe tuba kipinga bizi kuko hari benshi muri twe abakiri bato bataratangira akazi b'abanyeshuri ariko bafite igihe gihagije cyo kwandika no kuvuga ukuri hakaba abantu babazehe bashanduwe niko kera iwacu bavuga gushandurwa no kuvuga kubona pansiyo nta makarita ufite ahubwo ufite igihe cyo gutekereza no kwandika ibitekerezo abo bantu bakavuga bati nibura umusanzu twaha bene wacu b'abanyarwanda ni uwo kwandika no kuvuga ukuri no kugutangaza hakaba n'abandi benshi za ntore zo rero nazo zagiye zicika intege cyane cyane ko nk'uko perezida nyine yabibabwiye bamwe bahindutse abasenene basubiranyemo urabona ibingira arafunze niko nabyumvise wa wundi nawe arafunze n'abandi benshi urumva rero abo ngabo niba abana babo baramufashaga kurwanya abo muri opposition bashobora kuba baracecetse mwibuke Diane Rwigara avuga ati akazi nabakoreye none mwishe data ati nirirwaga kuri internet ndi gutukana n'abo twitaga ibipinga abo twitaga intera hamwe none mwishe papa wanjye none muramfunze none mufunze mama none mufunze mukuru wanjye none mufunze bene wacu mugiye kwica n'abari basigayeho iwacu ku kibuye urumva uwo mwana yazongera ku nabe n'abamukunda bose bamwibonamo abo ngabo urabona bashobora kongera kujya kuri internet ngo bagiye gutukana n'abatavuga rumwe na leta n'abandi benshi ibyo rero iryo soko rya Perezida Kagame ryagabanutse cyane abantu yashyiraga ku nzira ati nimugende muhangane n'abariya muvuge mubatuke mubabeshyere mubatera ubwoba bahungetwe ariko se mumbabariye nkabarugoyemo gakeya kugira ngo mutaza gusimbuka aho hantu bajyaga bavuga ngo njya nibaza nk'abari abana ba Kagame turabizi ko babyawe mu batisimu n'abari aba Kayumba bari aba Patrick Karegeya n'abana basuranaga bagiraga gute tekereza aho ufite abana bavuga bati pare wanjye yishwe na dadi biri bintu si ishyano si amahano uriya muryango Kagame ahubwo nturi mwihungabana cyangwa mwihahamuka bakaba bagumya bica abantu kubera ibyo bahamuka bafite kuko pare wawe mu batizimu ni ikintu gikomeye kuko muba mufitanye ubushuti ku Mana noneho ukajya abana bakaba bica bakavuga bati
pare wanje yishwe cyangwa yarashwe na dadi iki kintu mukibona mute buriya ntabwo ari sakirirego ari no mpamvuga ko societe nyarwanda cyangwa imijyango nyarwanda kwe n'icyaha nibwo mbabwira mu bantu bafashije FPL kandi ntabwo bimutere ipfunwe kubivuga madame Rwigara arabivuga ati twabahaye amafaranga twarabatunze ntacyo tutakoze ariko muri ibyo badukoreye buriya rero bituma nabandi bameze manya kwigendera Rwigara nsubiremo ko yari umuntu w'umugabo ngiye ntabwo twakabije kubinshuta ariko twari tuziranye hagati ya muri za 80 yari umuntu w'umugabo afite ibyo yemera yakoze ibyo yemera imujyana muri FPL dore ibyo bamukoreye hari n'abandi benshi hari abantu benshi bagiye bava muri sisiteme hari abo yavanyemo ibicira amahanga cyane hari abo yiciye mu Rwanda hari n'abandi funze bayoboraga garde presidentielle abakoroneli abajenerali hari abasivili benshi bagiye bicwa bibwira ko imiryango yabo ngo nuko yitwa Kagame bazakomeza kujya bamukomera amashyi igihe kizagera bihinduke hari chapitre nigeze kwandika mu gitabo cyanjye cya mbere nasohoye kitwa Rwanda Dialogue National d'outre tombe icyo kintu nicyo narangirijeho mvuga nti umunsi uzagera bamarane ngira bishyiraga muri 2015 mvuga ko nabishyize mu iyo mvugo nayitije uwitwa Nostradamus asa n'uraburira abanyarwanda avuga ati umunsi uzagera bafandi bamarane bafandi mukuru azageraho atangira utinya fandi umukurikira wa kabiri amwice ariko yibagirwe ko umugore wa fandi wa kabiri ari mwene wabo w'umugore wa Kagame ubwe navuga turi amugore agomba kuba mfite inzika nawe amwice yibagirwe ko afandi wa gatatu nawe bafitanye isano kuko ukuntu kariya gatsiko gateye n'abantu bafite amasano yegeranye cyane nicyo gituma njyewe ntajya numvikana n'abavuga ngo bakomoka aha oya ntabwo abantu bashobora kugirana amasano bamwe barabaye mu Rwanda abandi barabaye Uganda abandi barabaye Kenya abandi barabaye Tanzania abandi barabaye Burundi ako gatsiko kakaba karimo abo bose igihe rero cyatangiye kirageze cyuko basubiranamo muri icyo gitabo cyanjye navugaga ukuntu bicanye noneho uwa nyuma abonye bagiye gushira bose aravuga turi ya afandi wane niwe ugiye kutumara ati nintamwica nanjye zanyica bahita bamwica birangira bityo ingoma nka ziriya nuko zirangira murabona ibyo kwa Idriss Deby uyo nta kindi cyabaye ni bafandi wane bishe bafandi tu bafandi number 3 bafandi number 4 kugeza aho number 1 umwafandi wanyuma yarebye ati Deby ni ntamwica nanjye arampitana niko birangira icyo gituma abanyarwanda bibwira ko bashyigikiye ingoma ya Kagame ariko wenda batari mu nda y'ingoma nk'uko wawundi abivuga bakwiye gutekereza bakagarura bagashyira ubwenge ku gihe bakavuga batari ko hari abantu tugomba kwitangira tukisiga amaraso bamennye akaba ari two bayasiga mu maso ku mutwe hose tukemera akaba yacu kandi ari amaraso y'inzirakarengane uriya wabishe adusiga kugira ngo twandure kimwe nawe bakwiye kuvuga bati stop reka dufatanye n'abandi banyarwanda byo kugendera mu tuzu tudasobanutse tubireke twubaka u Rwanda ruhinduke ya nzu yacu irimo ibyumba bihagije twese dushobora kubanamo nta urara mu gikari undi ari mu mbere undi ari hehe twese tube mu nzu tugabane imyanya mu nzu yacu yitwa u Rwanda ruhinduke notre maison commune nicyo cyatuma abanyarwanda bumvikana iriya ngoma rero yavanwaho ejo cyangwa ejo bundi itavanwaho ejo cyangwa ejo bundi ubwayizikuraho ndabarahiye nubwo mvuga ngo Kagame arahari aracyafite ubutegetsi bwose ariko nanone biragaragara ko no muri sale mwarabibonye
ubundi basakuzaga bagakoma amashyi menshi bakagira bate yavuga ijambo rimwe bagakoma amashyi mu kiganiro cy'ejo muri RPF byari bitangaje hawe yageze arababwira ngo ariko ngo kuki mutari kuvuga cyane ngo nimuvuge ngo nubwo mwambaye udupfukamu bwana ambasaderi nanjye kiriya kintu cyanteye ubwoba bamurebaga nabo nk'abatamuheruka hari cyangwa babona ari nk'ikindi kintu cyabateye nabo ngira ngo harimo gushidikanya kwera yuko nk'uko basanzwe babigenza ubundi yavugaga akajambo kamwe bakubita intoki bakubita amashyi ariko byageze ahabwira ati ariko noneho ndimo ndabwira ibiti cyangwa nkabaye amabuye kiriya kintu urakoze cyane rwose ambasaderi kugarura kiriya kintu iyo ushaka kumenya kiri mu mutwe w'umuntu ureba uko areba ukareba uko agenda ukareba reaction y'abandi cyane ntabwo ari kuriya byari bimeze yavugaga ijambo rimwe bati kwaca bagakoma amashyi ejo bundi yaba amashyi yarayasabaga ati nimukoma amashyi kandi munavuge musakuze muvuge cyane kugira ngo byumvikane come on umuntu rero yatangiye gusaba amashyi buryo biba bitoroshye ariko twebwe inshingano zacu si ukubara amashyi yabo inshingano zacu ni ukugira ngo twubake gahunda nshya zatuma abanyarwanda bazagira umutekano uhagije umutekano uza mbere y'ubumwe ubumwe buza bwubakwa ariko abaturage babanje kugira amahoro kandi nayo mahoro ntiyashoboka nta bumwe buhari ubumwe nabwo ntibushoboka nta bureshye buri mu gihugu ntabwo igihugu gishobora kubamo unite igice kimwe cy'abaturage bafashwe nk'abaja nta muja ugomba kuba umuja w'undi munyarwanda twese tugomba kureshya abasigaye bavuga ngo kuringaniza ngo ni icyaha kuringaniza ntabwo ari icyaha kuringaniza uringaniza ibintu bitaringaniye ibitaringaniye rero uburyo biba biri andeze kiribiro biba bihengamye tugomba gukora ibishoboka byose kugira ngo u Rwanda rube igihugu kiringaniye kiri en équilibre ikiribiro mu mutungo ikiribiro muri politike ikiribiro muri diplomasi tukaba turi hagati dufata hirya no hino kugira ngo uruhande rumwe rw'umunzani rutamanuka cyane ku buryo urundi rwahirima cyangwa rukarura niko kuringaniza kwiza kuringaniza ntabwo ari kota zibuza bamwe guhumeka hari abantu basigaye babifata wenda ndasimbutse ariko mbivuze kubera ko nanjye meze nka Kagame hari ubwo mfata igihe nkumva ibiganiro bica hirya no hino simbikurikira byose ariko hari ibyo numva abantu bavuga ngo politiki yo kuringaniza yari mbi ntabwo ushobora kuvuga ngo politiki yo kuringaniza yari mbi uvuga uti yakozwe nabi ariko ntuvuge ngo kuringaniza ni bibi kutaringaniza ni uguha bamwe privilege abandi ukazibima icyo gihe ntububaringanije twebwe rero tugomba guharanira ubwo ndabwira abo dusangiye urugendo abo dufatanyije guharanira demokarasi kuvugira abanyarwanda bose nongereho bose kuko nta mu mahame yacu tugomba kuba abavugira abanyarwanda bose uburyo buringaniye bwemye kandi tukabikora mu kubwizanya ukuri ntidushyamirane bitari ngombwa ariko nanone tukabwizanya ukuri cyane cyane duhamya nyine izo nshingano zo kureshyeshya abanyarwanda igihugu cy'u Rwanda nta na rimwe kigeze kibamo iyo principe ya egalite na rimwe kuva na kera hose cyagiye cyubakirwa kuri inegalite na za privilege za bamwe abandi bagasigazwa inyuma haba igihe cy'ubwami ntawabihakana haba igihe cya repubulika ya mbere n'iya kabiri byari bihari iyo bitabaga bishingiye ku moko byabaga bishingiye ku turere bigeze mu gihe cya FPR noneho biracika bishingiye ku moko cyane cyane bishingiye ku turere ni ukuvuga inkomoko z'abantu bishingiye ku kuri politiki utari muri FPR uri umugome uri umwanzi w'igihugu utabaye umuja wabo kandi ngo ujye muri forum nabwo uri umwanzi w'igihugu n'ibindi byinshi twebwe rwose tugomba kwikubita agashyi natwe buriya Kagame yaducira umugani mwiza w'isenene nicyo narangirizaho twirinde kuba isenene
kuko yo tubaye senene we akomeza kadukaranga kugeza igihe aturiliye cyangwa yamara yabona du wenda dakunda no kurya senene ariko yadukaranze twarangiye akajugunya akajugunya agashaka izindi senene none akomeza gushyira ku ipano tubyirinde tukomeze dufatanyije inzira mukuri tubwizanye kuri tugirane solidarite kandi twirinde gucyocyora na bitari ngombwa. Murakoze cyane. Murakoze bwana ambasaderi Jean Marie Vianney. Tukaba tugiye gusoza iki kiganiro tukaba tumushimira cyane ibisobanuro byubaka byiza atugejejeho kuri radio umwe. None ambasaderi sinzi niba mwafata ijambo ritoya ryo kuba twasezera noneho mukaba mwagira ubutumwa musigira abanyarwanda kuri uyu wa gatandatu. Ubutumwa nageza ku banyarwanda ni ukuba hafi y'urubyiruko rwacu rwahunganye kubera amateka twe twubatse mabi nitwe abakuze nitwe twayubatse mabi kandi uvuga twe twese ni ukuvuga abari mu Rwanda abari mu mahanga abateye u Rwanda muri 1990 twese hamwe twakoze amakosa akomeye. Urubyiruko abana bacu barahungabanye kubera amakosa yacu. Uriya mwana Shyaka Gilbert ni ishusho ry'abana benshi kuko muri 1994 yari afite imyaka 2 gusa ariko n'abari bafite 10 cyangwa 13 cyangwa 14 nabo barakomeretse bikomeye cyane newe n'abavuka muri iki gihe cyane cyane bo baravuka bakabashyira muri kategori bati mwebwe muraha mukahave ibi ntabwo mufite uruhushya biriya mufite uruhushya bakibaza batese twakoze iki. Nagira ngo mbwire abanyarwanda rwose icyo kibazo bagitekereze ibyo Pasteur Rutayisire yavuze bitubere isomo ibyo ibuka bose yanditse mu mpuzo yayo yo ku itariki ya 27 y'ukwa kane 2019 ababishoboye bajya basoma iyo mpuzo dore ko twafashe akamenyero ko tudasoma sivuze ko ari gatigisimu ariko harimo amasomo menshi nta kindi nababwira abifuza kuzabona iyo mpuruza bambwira nkabaha aho bayisanga imuryango ibuka bose ntabwo izahosha gukomeza kuvuga ukuri kandi igamije guhuza abanyarwanda no kubunga. Murakoze. Murakoze ambasaderi Jean Marie Vianney kongera tubashimire cyane kuba mwatuboneye uyu mwanya. Tukaba dushoje ikiganiro cyacu nkuko byari bisanzwe mu kamari mwagiteguriwe na François Mutuyemungu kongera no gushimira abatekinisiye ku buhanga bw'ibyuma badufashije kugira ngo iki kiganiro gishobore gutambuka. Murakoze mugire weekend nziza. Nanjye ndabashimiye cyane. Murakoze. Mbere ye muburayi
Asia, Afrika, Amerika Nana hamwe nigeze nisanga uretse wacu kwivuko bandebye kijisho turi ndoro y'umwagangirene ese ninde uzasana mi zero Roma Vatican narahageze nsanga naho hano kurundurundu Ibrahim ubwirwa nasanze bandika ku nkuta ngo nisubire wacu iyo bigwa muri Amerika naho ngo ntabashyitsi bakeneye no ku mpera zizituwe iyo za Korea no Buyapani aho izuba rituruka subyari joro aho imigani ifite isoko narahageze sinatinda imahanga haririrwa ntiharara joro we joro ry'ubwiguye wambwira se aho isi yacigana Jorwe wangize genyine cyo yibutsa cyane cyane ejo hazaza cyo yibutsa cyane cyane ejo hazaza Cyane cyane ejo hazaza